Diamond Platnumz na Joxy bakubwira ati enjoy. Ngira kumva kuri mikoro nitwa Nzayikundimana Fils kuri Facebook, Twitter ndetse no kuri Instagram, Fiston TV rimwe on YouTube. Ati nguyu munsi ndaje mbasobanurira ibintu byose bishire ku mugaragaro, musigara mutangara ibyerekeye kuri ikintu cyitwa ngo n'urukundo. Ngiye kubasobanurira kandi nanone uyu munsi mwahamagara abakoresha imbuga nkoranyambaga bose bakabipostinga ku mbuga nkoranyambaga. Sinshaka urukundo, nshaka kubabwira uwo ndi we. Wowe wita umukunzi wawe ati nawe yifite undi mubebi, ati ni ikigoryi nagagukunda, ati mwisi turimo ntabwo njye nshaka umuntu wosteresa. Oya simbishaka habe na gato, ahubwo byaba byiza nishimye cyane. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye. Burya se ninde ni ukwibabariza umutima? Mwese ni muze twihuze twishimishe. Ati ni byiza ko nakwishimisha. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye. Ese ndinde kwibabariza umutima? Mwese muze twihuze twishime. Ati niba ari ukuza mu rukundo, njyewe ubwanjye nzikundira mama wanjye. Ati njye ningaruka mu rukundo njye nzikunda njyewe njyenyine. Niki cyatumye nibona hejuru nkatekereza ko ndi intare kandi ndagasimba koroheje, njya kwinjira mu bintu by'urukundo aho gushaka ubuzima nigira mu bintu by'inkondo. Reka njye nishakisha ifungo, narayashakishije kandi uri kubona ko mboneye, kandi urimo kubona ko ndi kwishimisha. Ubu ndi kumubona byose ibyo nshaka n'umubiri wanjye murabibona. Ati ngenda kubwira ngo wishimishije. Ubuzima bwo ni bugufi kandi bunaroroshye. Kubera iki njyewe nakwibabariza umutima? Ati ngwino wihuze nanjye turye isi, turye mu buryohe rwose. Byaba byiza nishimishije. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye. Kubera iki nakwibabariza umutima? Nimuze twihuze turye isi. Ati nkunda iyo nasinze nkazamuka hejuru y'ameza nkiyumvira njyenyine, nkatangira kuvuga icyongereza hejuru y'ameza, hejuru y'ameza. Wishimishije. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye. Ese ndinde kwibabariza umutima? Waza tukihuza tukirya mu buryohe. Fiston TV rimwe on YouTube. Nzayikundimana Fils kuri Facebook, Twitter, Instagram. Bye bye, akajya nakagaruka.